Allo? Allo? Ni kuri polisi tuvugana? Yego, tugufasha iki? Mfite ikibazo muri iyi minsi rero, munkundiye mwagikemura pe. Ni ikibazo bwoko ki? Nari noroye imbwa zigera kuri eshatu, none ubu nta n'urwoya rusigaye mu rugo. Imbwa zawe urakeka ko ziba zijya hehe? Amakuru mfite ni uko ari Korode waba uzijyana agiye kuzibaga. Ushingiye ku cyo uhamya ko ari we? Oya, ni Korode rwose, ngo inyama z'imbwa ntacyo zirimo kubatwara muri iyi minsi. Iyo case dusanzwe tubizi ko ihari. Kubona ihene cyangwa inka byarabananiye, bari kubona imbwa nyine ku gasozi bakayica. None yantwariye imbwa zigera kuri eshatu zose, azijyana gahoro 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 gahoro. Turaje tubikurikirane. Oya rwose, nuko mufashe nkamukura iryinyo wasanga muntaye muri yombi, ariko ubundi Korode yamukiye pe. Ikindi kibazo ufite ni ikihe? Ikibazo mfite nyamukuru ni ukuntu imbwa zanjye zose azimaze, atanzaniyeho n'akanusu nanjye ngo ndyeho numve byibuze imvune nagize norora ziriya mbwa. Awe si imbwa urazirya? Oya, birambabaje rwose, ariko uzi korora imbwa uzikuye mu bubwana, uzizanira imifupa, nawe ukuba ibindi bintu byose ukazizanira.